nabasuje cyane abakomeje gukurikira umuyoboro wa Yohani kuri YouTube. Uyu munsi tuganira kuva bidasanzwe mu myanya ndangagitsina y'abagore bijya bikunda kubaho bari mu gihembwe cya mbere baratwitse. Turaza kurebera hamwe bimwe mu bintu bishobora kuba byatera kukuva, ese icyo biba bishatse kuvuga. Turebere hamwe se mu gihe wavuye kandi uzi ko uri mu gihembwe cya mbere utwite, ni iki ukwiye gukora kugira ngo wirinde ibyago bishobora kuba byavamo mu gihe uri kuva bidasanzwe. Rero kuva cyane mu myanya ndangagitsina uri mu gihembwe cya mbere utwite ni ibintu bikunda kubaho cyane cyane mu bagore batwite, bitewe n'impamvu nyinshi zitandukanye. Impamvu dushaka kugabanya mu bice bitatu, akenshi ushaka gusanga nyine kuva umugore atwite mu gihembwe cya mbere bikunda kubaho cyane cyane nko ku bantu inda ziba ziri gushaka kuvamo cyangwa se inda zavuyemo, cyari igice cya mbere. Icyo cya kabiri bishobora kuba byabaho ku bantu batwitiye ahantu hatari munyababyeyi. Igice cya gatatu bikunda kuba cyane cyane no ku muntu utwitse gusa ariko nta kindi kibazo aragira. Aho n'ikindi gice cya kane ariko cyo kibaho gake cyane cy'uko umuntu ashobora kuva ari mu gihembwe cya mbere atwite mu gihe atwise inda y'urubura. None reka tugende tureba muri make buri iki gice nyine ukuntu biba byagenze n'icyo ushaka gukora. Ubundi abagore bava mu gihembwe cya mbere batwite hagati ya 15-20% ukunda gusanga babaho kugira ikibazo cy'uko inda iri kuvamo cyangwa se yamaze kuvamo. Inda ishobora kuba iri kuvamo ariko itaravamo, ibyo twita threatened abortion mu Cyongereza, aho usanga inda nyine iri kugenda ibura imisemburo iyifasha gutuma iguma mu nda, umugore akaba yatangira kuva ariko umwana ataravamo. Iki gihe rero nibyo ushobora gusanga nyine umugore arimo kuva mu myanya ndangagitsina, yagera kwa muganga akamubwira ngo ari kubona umwana bashaka kuvamo ariko ntago aravamo, bakaba bagira imiti imwe n'imwe bamuha cyane cyane nk'iy'imisemburo imufasha kugira ngo iyo inda itavamo. Ikindi gihe ni uko ushobora gusanga none inda yavuyemo, nk'igihe umugore yavuye amaraso menshi akaza harimo n'ibibumbe, aha ngaho ushobora gusanga inda yavuyemo burundu. Ikindi nanone hari igihe umugore ava ari mu gihembwe cya mbere cyo gutwita inda ikaba yavuyemo, ariko ibintu bijyanye n'inda harimo nk'ingobyi byose bikaba bitashyizemo nyine. Iki gihe niho ujya kwa muganga kubwira ati inda yavuyemo ariko ibintu byasigaye mu nda, bikaba byaba ngombwa ko bagufasha gukuramo ibyo bintu biri mu nda. Ikindi gihe hari igihe basanga nyine inda yawe yavuyemo ariko ibintu byose nyine bikiri nko mu nda. Iki gihe nacyo nyine baba bashobora kugufasha kuba wabona umwana nyine atakiriho, atakiri guhumeka. Rero ukunda gusanga kenshi nyine abagore nyine bava mu gihembwe cya mbere cyo gutwita usanga nyine ari ikibazo cy'uko inda ziri kuvamo cyangwa se inda iri gushaka kuvamo ariko itaravamo. Ikindi gice cya kabiri twabyiye ni igihe kibaho nk'umugore akaba atwite ahandi hantu atari muri nyababyeyi. Ubundi busanzwe iyo intangagabo n'intangangore byahuye biba bigomba kuva aho byahuriye bikimuka bikajya muri nyababyeyi, umugore akaba ariho ajya gutwita ibyo twita implantation. Rero hari igihe biba ngombwa ko ya ntangangore n'intangangabo byahuye bigakora igi, rya igi ritabasha kwimuka ngo rijye muri nyababyeyi aho umugore agomba gutwitira bisanzwe kugira ngo umwana akure neza, ugasanga zihagumye mu miyobora ntangangore sibyo cyangwa twita fallopian tube y'umugore. Iyi ni umuyoboro ucamo intangangore irimo kuza guha intangangabo kugira ngo ikomeze bize kujya muri nyababyeyi. Rero hari igihe bigumamo aho ngaho ugasanga umugore yatwitiyemo aho ngaho, kuko rero haba ari hatoya cyane ugereranyije n'uko muri nyababyeyi hangana. Iyo inda itangiye gushaka gukura hahantu iri gukura kuko ari hatoya, ubushobozi buba bukeya, hagaturika hagacika hacika umugore akaba yava. Iki gihe rero nibwo umugore aba ashobora kuva cyane ku buryo aramutse atageze kwa muganga hakiri kare ibyago byo gupfa biba biri hejuru cyane. Rero ubundi iyo uzi ko watwite biba byiza nyine iyo ubashije kujya kwa muganga hakiri kare kugira ngo ubashe kumenya niba nyine watwitiye muri nyababyeyi utatwitse ahandi hantu hatari muri nyababyeyi. Kuko iyo watwitse ahandi hantu hatari muri nyababyeyi ibyago by'uko uramutse utabashije kugera kwa muganga ukava ushaka gupfa biba biri hejuru cyane.
ikindi gihe cya gatatu ishobora gutuma nyine umugore ava ari mu gihembwe cya mbere cyo gutwita. Hari igihe umugore ava muri gihembwe cya mbere cyo gutwita ariko mu by'ukuri nta kibazo kinini cyangwa se gikomeye afite, ahubwo ariko uri gusanga nyine inda sibyo n'ibigize byose na n'ingobyi biba biri kugenda bijya muri nyababyeyi bifatamo neza ibyo twita implantation. Rero iyo biri gutangira kuba birashoboka ko bamwe mu bagore bashaka kujya bagira ikibazo cyo kuva ariko bakava uturaso tutari twinshi cyane mu myanya ndangagitsina, ku buryo nyine atari ikibazo cy'uko inda iri kuvamo cyangwa se cy'uko umugore atwite andi atatandukanye, ahubwo ari uko nyine ari igihe cya mbere cy'uko umwana ari kujya muri nyababyeyi ari kugenda afata muri nyababyeyi. Rero ko biba bikiri kuba ako kanya nyine inda itaramenyera ishobora gutuma rimwe na rimwe umugore ashaka kuva. Ikindi kintu kibi gishobora gutera umugore kuva ari mu gihembwe cya mbere cyo gutwita ni igihe umugore we atwise inda y'urubura. Nk'uko twabisobanuye mu kiganiro twize kubivuga cyo ku inda y'urubura, inda y'uruba ni inda nyine umugore ishobora gutwita aho umugore atwite inda itarimo umwana, ahubwo akaba arimo ibindi bintu nyine by'ingobyi cyangwa se ibindi bintu bifasha umwana ariko umwana nyizina atarimo. Rero bimwe na byo bikunda kuba bigendera cyane cyane no ku mugore ashobora gutwita nyine ugasanga nyine bimuteye kuva. Rero ni byiza cyane iyo uzi ko utwite ukabona uri kuva mu gihembwe kandi uri mu gihembwe cya mbere, biba ari byiza cyane kwihutira kujya kwa muganga kugira ngo urebe ikiri kubitera. Kuko nk'uko nabivuze harimo bimwe bitera kuva uri mu gihembwe cya mbere utwitse bidateye nkeke cyane, ariko hakabamo n'ibindi bibi byica cyane nko kuba watwikira ahandi hatari mu nyababyeyi cyangwa twita ectopic pregnancy cyangwa se kuba wafite inda y'urubura. Bimwe mu bintu nyine wakora nyine kugira ngo nk'iyo wasanze nyine inda yo gushaka kuvamo ariko itaravamo kubera ko urimo kuva, bimwe mu bintu bagusaba gukora harimo kuba waruhuka cyane ukagabanya imirimo ifite ingufu, ukagabanya no gukora imibonano mpuzabitsina kuko kenshi bishobora kuba byakongera ko inda yawe nyine iri gushaka kuvamo ishaka kwita ivamo byoroshye nyine kurusha bwa mbere. Gusa ariko ibi ngibi tubigiramo inama ku bantu twasanze nyine inda zabo ziri gushaka kuvamo aribyo bikubatera kuba bava amaraso, ariko hari ikindi kibazo kitari icyo ngicyo ushobora gukomeza gukora imirimo yawe isanzwe n'imibonano mpuzabitsina ukayikora. Ariko mu gihe ariyo mpamvu biba ari byiza nyine ko uba ugomba kugabanya imirimo ifite ingufu cyane n'imibonano mpuzabitsina. Ikindi nanone nk'uko bisanzwe nyine uba ugomba gufata indyo yuzuye nk'umugore kugira ngo ubashe kubona intungamubiri zihagije zibasha gufasha umubiri wawe gukora neza, kugira ngo niba ari kuba ya implantation cyangwa se kwa kuntu umwana we kujya muri nyababyeyi afatamo neza uba ufite ibigufasha neza kugira ngo bigende neza. Rero ni ibyo ngibyo muri make mu busobanuro bw'ibintu bikunda gutera inda cyangwa se kuva muri mu gihembwe cya mbere cyo gutwita. Mwakoze rero gukurikirana imibereho yanyu kuri YouTube nk'uko bisanzwe mwari kumwe n'abafite na majaristide. Naho utamuhinda ibiganiro bizakurikira.